Oya ibigo byose birigisha ahubwo ni umwana nyine hagihe umwana aba afite utuntu twinshi tumurangaza nyine akagira ibintu nyine byo kusebya ikigo ariko nyine ibigo birigisha ndanayo zirigisha kandi mujya mubona ko hari n'abantu bavamo bafite amanota meza bakabona za bourse zijya hanze cyangwa scholarship nyine ibyo n'ibyo. Kwiga muri 9 ntago bisobanuye ko umwana yatsinzwe, ahubwo ndi kugira ngo mbabwire bareke kugira abana babo, bareke kubaca intege zo kuza kwiga, nabo bareke gutakaza icyizere bari bifitiye bashobora kuza kwiga. Kwiga ni mu mutwe w'umunyeshuri, imbaraga ziwe n'icyizere. So rero kuvuga gutyo biterwa n'umwana n'ingamba yatangiranye. Ashobora kuba yarazuzwanye n'ibindi bintu bikamutsinda kubwiza mpamvu nagaru kubera ikigo. Nyuma y'uko Minisiteri y'Uburezi itangaje amanota y'umwaka w'amashuri wa 2024-2025, bamwe mu babyeyi bakinubira aho abana babo boherejwe mu mashuri biga bataha. Bamwe mu banyeshuri boherejwe muri ibi bigo bavuga ko ari ibigo byiza kandi bitanga uburezi nk'ibindi, bagashishikariza bagenzi babo kugana aya mashuri kuko nayo ngo atsindisha ku kigero cyo hejuru kandi akaza mu bigo byatsinze mu gihugu. Nta hano Kimisagara cyane mu bindi bigo byose bitari boarding byose birigisha kandi byigisha neza, kuko nago abanyeshuri bose baba batsinze ari uko babiga wenda ku bigo biri boarding gusa, ko n'ibigo bisanzwe bya leta byigisha neza pe. Mbere na mbere iki kigo twigaho ni ikigo gifite abarimu bigisha neza bafite ubumenyi. Cyo nashishikariza ababyeyi nuko bakumva ko bakegera abana babo bakabaganiriza bakamenya imyitwarire yabo kugira bakabazana kwiga hano abarezi bakabigisha. Minisitiri w'Uburezi Joseph Nsengimana yijeje abana batsinze bagahabwa kwiga mu bigo biga bataha ko ibi bigo byizewe kandi bitanga ubumenyi bufite ireme. Anasaba abatsinzwe gusubira ku bigo bigagaho kugira ngo basibire. Abana batsinze bakoherezwa no ku bigo, hanyuma ababyeyi babo bakavuga ati amikoro ni makeya kujya kuri ibyo bigo, ariko abana nabo bakaba badashaka kujya ku mashuri ari hafi ariyo amashuri biga bataha. Umubyeyi yakwegera umwana we bakaganira kugira ngo bafate umwanzuro w'ibyo bashoboye gukora bakabikorera hamwe. Twebwe nka minisiteri tuba twashyizeho uburyo bushobora gufasha ababyeyi, gufasha n'abana kugira ngo abatsinze neza bakabona n'iyo myanya yo kugira ngo bajye kuri iryo shuri bashobore kujyayo. Hagize izindi mbogamizi zituma badashobora kujyayo, bashobora no gusaba kugira ngo barebere niba hari umwanya hafi yabo bakiga bataha. Ubwo rero twebwe kuba ibyo bintu byombi twabishyize habona tukavuga turabibafashamo. Ubwo ngubwo ngira ngo n'ababyeyi n'abanyeshuri babiganiraho noneho kugira ngo umwanzuro ufatwe nako none igikwiye gukora gikorwe ariko umwana ashobore kwiga. Abanyeshuri batsinze ibizamini bya leta mu mwaka wa 6 w'amashuri abanza n'umwaka wa 3 w'iciciro rusange cy'amashuri yisumbuye bakoherezwa muri groupe scolaire Kimisagara baravuga ibyiza byo kwiga muri iki kigo. Amazina yanjye nitwa Sabato Christian, nkaba niga mu mwaka wa senior 1. Umwaka ushize bigaga he? Kigo mbere nigaga ku kigo bita Primaire Gasanze, École Primaire Gasanze. Gasanze ubwo ni mu karere ka Gasabo. Yego. Watsinze ku manota ngahe? Nagize amanota 68. Yego, bakohereza hano. Yego. Dutangiye rero umwaka w'amashuri wa 2025-2026. Utangiranye izihe ntego? Ntego nangiranye no gushyiramo umuhate mu byo nkoramo byose, nkaca bugufi nkubahiriza iby'abarezi bambwira, kandi mu byo nkora byose nkajya nibuka gusenga Imana. Abandi bana rero mugiye gufatanya mute kugira ngo muzajye mukorera hamwe teamwork kugira ngo mugere ku musaruro mwiza ushimishije nk'ishuri? Tuzajya dukorana ducana bugufi, twumva kandi tukarinda gushyamirana, tugashyira hamwe mu byo dukora byose. Hanyuma hari ababyeyi usanga bavuga ngo
kurerera muri bino bigo by'abanyeshuri biga bataha ngo nta burezi batanga, ngo ntabwo biga neza. Urabamarize impungenge wewe wageze kuri iki kigo? mbere na mbere iki kigo twigaho ni ikigo gifite abarimu bigisha neza bafite ubumenyi. Icyo nashishikariza ababyeyi ni uko bakumva ko bakegera abana babo bakabaganiriza bakamenya imyitwarire yabo kugira ngo bakabazana kwiga hano abarezi bakabigisha. Ababyeyi murabashimira iki baguhafashije primaire ukayirangiza ugatsinda ukaba utangiye secondaire hanyuma ugire n'icyo ubizeza? Njyewe ndashimira ababyeyi banjye bangiriye icyizere banzana kwiga. Ndabashimira yuko bemeye ko nza kwiga bakampa ibyo nifuza byose, ndabibashimira kandi nkabizeza yuko nzajya mbazanira amanota ya mbere, buri munsi nzajya niyongeraho amanota kuyo nagize. Yego. Uratangira utwibwira amazina hanyuma utubwire n'umwaka w'amashuri wigamo? Murakoze, nitwa Ntivuguruzwa Elize, nkaba niga senior 1. Umwaka ushize wigaga he Ntivuguru? Nigaga hano GS Kimisagara. Hanyuma rero utangiye umwaka wa mbere, utangiranye izihe ntego? Ingamba mfite nuko ngomba gutsinda kuko umwaka ushize bwo ntago natsinze muri P6, nkaba numva nshaka kuzatsindira senior siri. Gaye byagenze bite? Naye nakoze ariko nyine ntago byankundiye ko natsinda, bituma nyine nsigara. Ugiye gukorana gute rero n'abandi bana kugira ngo muzatange umusaruro ariko mufatanyije? Nuko nzagenda dufatanya, nkajya negera abandusha nabo bakangira inama nyine y'uburyo tuzatubigenzamo tugafatanya cyane. Kubavuga se ko uburezi butangwa mu bigo bitari boarding school usanga ngo bukemangwa, nkawe umaze iminsi uhiga uramara impungenge cy'abo bantu? Impungenge nabamara nuko na hano Kimisagara cyane mu bindi bigo byose bitari boarding byose birigisha kandi byigisha neza, kuko ntago abanyeshuri bose baba batsinze ari uko babiga wenda ku bigo biri boarding gusa, kuko n'ibigo bisanzwe bya leta byigisha neza pe. Uratangira utwibwira amazina hanyuma utubwire n'umwaka w'amashuri wigamo? Murakoze, nitwa Igihozo Shania, nkaba niga senior 1 hano kuri GS Kimisagara. Utangiranye izihe ntego muri uno mwaka w'amashuri wa 2025 2026? Nangiranye intego zo gukora cyane kugira ngo mbashe kuba natsinda mu mwaka wa 3, mbashe kuba najya muri ibyo bigo byo muri boarding no kuba nakora cyane. Uzakora ute kugira ngo twumve ko izo ntego zifite? Uzabigenza ute? Nziga cyane, nkorere hamwe n'abagenzi banjye, numve n'inama umuryango wanjye ngira n'abarimu n'abarezi bose kugira ngo natazajya nayoba nkaba naza kuyoba. Kwiga muri 9 ntago bisobanuye ko umwana yatsinzwe, ahubwo ndi kugira ngo mbabwire bareke kugira abana babo, bareke kubaca intege zo kuza kwiga, nabo bareke gutakaza icyizere bari bifitiye. Bashobora kuza kwiga bakazabona izo boarding batekerezaga ko ariyo mashuri abana bakigamo, bagatanga uburezi bwiza. Ariko no muri 9 turiga cyane tukahavana ubumenyi. Urakoze cyane. Murakoze. Utangira twibwira amazina hanyuma utubwire n'umwaka w'amashuri wigamo? Amazina yanjye nitwa Nisubiza Belizwe, niga mu mwaka wa 4 senior 4 Hegeripe cya Human Art. Wari watsinze ku kigero cya kangahe? 57. Hanyuma dutangiye umwaka w'amashuri wa 2025 2026. Ufite izihe ngamba kugira ngo uzatsinde mu wa 4 mu wa 5 utsinde neza ndetse no mu wa 6 ku buryo nabwo uzongera ugatsinda ku manota meza? Ingamba ngiye mfite ni ugukora cyane, kugira icyizere mu byo niga, ko cyane ni icyizere, ntago watsinda utigira icyizere. Ikindi ni imbaraga nyinshi mu masomo, kubaha ndetse nyine nibyo niga kugira ngo bizagire icyo bingeza mu myaka iri imbere. Murakoze. Hari abantu bajya baca intege abanyeshuri bakavuga ngo ibigo nk'ibi ngo ntibyigisha, ngo nta burezi bitanga,
urabivugaho iki ibyo bintu? oya ibigo byose birigisha ahubwo ni umwana nyine hagihe umwana aba afite utuntu twinshi tumurangaza nyine akagira ibintu nyine byo gusebya ikigo ariko nyine ibigo birigisha ndanayo zirigisha kandi mujya mubona ko hari n'abantu bavamo bafite amanota meza bakabona za buruse zijya hanze cyangwa scholarship nyine ibyo nk'ibyo ntabwo ikigo kirigisha ahubwo ikibazo ni abana nyine. Urabagiriye inama abo bantu? Inama nabagira ni ugukora cyane kumva nyine ibyo abarimu babwiye ndetse nyine ntibakumve ko isomo ryose batarishobora, isomo ryose nyine barishobora ndetse nyine mu minsi bakibaza n'amategeko y'ikigo. Murakoze. Dutangiye igihembwe turi ku munsi wa kabiri ariko n'ubundi wowe ufite ingamba zawe ariko uragira n'inama ugira abagenzi bawe kugira ngo muzagendere mu mujyo umwe mutsinde mwese ntihagire uwo musiga inyuma. Inama nabagira ni ukudasiba ishuri, kutanywa ibiyobyabwenge ngo bibaye by'umutwe nyine. Akenshi usanga abanyeshuri bamwe baza basinze cyangwa se bafite izindi trauma n'ibibazo byo mu muryango bakabyirengagiza nyine bakaza bakiga. Cyambere bundi ni courage no kwiga neza, icyo kintu niyo nama nabagira. Ikindi ni ukuzaza bakorana umwete basiba ishuri bakaza bubaza amategeko yose y'ishuri bakumva ibyo mwarimu ababwira ndetse bakubahiriza n'ibyo ikigo kibasaba. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze. Nitwa Mugwaneza Aida nkaba niga muri senior 4 HGL. Umwaka ushize wigaga he? Nigaga Just Kimisagara. Utangiranye izihe ntego rero muri uno mwaka w'amashuri wa 2025 2026? Gupasinga neza isomo bamaye, gukora cyane no kugira intego mu buzima. Hanyuma hari ikintu abantu benshi bagenda bavuga ko ibigo bitari boarding school bitigisha neza ariko nkawe ubyizemo imyaka ino wa kane uramara iki impungenge aba bantu? Kwiga ni mu mutwe w'umunyeshuri, imbaraga ziwe n'icyizere. So rero kuvuga gutyo biterwa n'umwana n'ingamba yatangiranye. Ashobora kuba yarazuzwanye n'ibindi bintu bikamutsinda kubwiza mpamvu nagaru kubera ikigo cyo kirakora kigakora n'ibyo gitegetswe n'abatisha bakigisha ahubwo babura umutwe w'umunyeshuri. Hanyuma mugiye gukorana mute rero nk'abanyeshuri biga mu mwaka wa kane kugira ngo mutangirane intego muzagere mu wa gatandatu mutsinde ku rwego rushimishije ku buryo muzanakomeza na university? Murakoze. Tugiye gukorana twubahana tugirana inama cyane cyane nko muri ama project baduhaye tukungurana ibitekerezo tugakomeza nyine kubana no muri society nyabuzima busanzwe. Murakoze. Shimye cyane. Murakoze. Umuyobozi wa groupe scolaire Kimisagara Nsengimana Charire avuga ko abana biga mu mashuri biga bataha basigaye batsinda neza kurusha amashuri biga babayo. Muratangira mutwibwira hanyuma mutubwire n'inshingano mufite muri iki kigo. Urakoze. Nitwa Nsengimana Charire, ndi umuyobozi w'ikigo cya groupe scolaire Kimisagara hano muri. Twishimiye rero kubakira. Muri uno mwaka w'amashuri wa 2025-2026 mufite izihe ngamba ariko munatubwira uko umwaka w'amashuri wa 2024-2025 wagenze muri iki kigo? Urakoze. Yenda mpereye uko umwaka w'amashuri wagenze. Umwaka w'amashuri wararangiye nyine 2024-2025 ni umwaka warangiye wanagenze neza. Abana barize, abarimu barigishije. Burya mu kigo cy'ishuri inshingano ya mbere ihabera no kwiga no kwigisha. Rero byarakozwe kandi byakozwe neza. Umwaka wararangiye ejo bundi mu kwa 7 hashize. Ubu rero twinjiye mu mwaka ubanza. Cyambere no kugerageza kwakira abana muri ritangira byo ni inshingano zacu. Kwakira abana, ababyeyi bose kugira ngo dufatanyirize hamwe abana babone uko biga neza bajye mu mashuri yabo neza. Ubuho twanatangiranye n'ingorane yo kugira abana benshi. Ni byiza iyo abana baje batugana ubwo rero tuba dufite inshingano yo kubastabiliza bakajya mu byumba byabo
bakicara bakiga neza. Ingamba rero yo ni ya yindi. Icya mbere ni ugukora ibishoboka byose tukazamura umusaruro twabonye. Mwabonye ko n'uburyo bwo gutangaza amanota bwarahindutse, byatumye hari abana bamwe na bamwe batabasha gutsinda. Abo dufite inshingano yo kubyitaho kurusha uko biri uyu munsi, bakazamura umusaruro wabo bagatsinda neza, kandi buri wese mu mwaka arimo bizadufasha mu mpera z'umwaka ku musaruro abana bazabona. Ibindi ni ugukurikiza karikiramu. Mwumvishe ko hari impinduka zimwe na zimwe zagiye ziba mu miterere y'amakarikiramu, cyane cyane muri lower primary ndetse no muri secondary level, naho kwita ku makarikiramu mashyashya byahindutsemo abantu bakajyana n'izo mpinduka. Abana bakaba barangwa na discipline ku buryo umwana wiga hano muri iki kigo cyacu aba ari umwana mu by'ukuri umuntu areba kumva aramwishimiye, ndetse n'ababyeyi bose bafite ishyaka nk'uko turi kubibona bifuza ko twabarerera. Hari abanyeshuri batsinze mu bice bitandukanye baturutse mu bigo mwohererejwe na Minisiteri y'Uburezi. Abo banyeshuri ubwitabire bwabo buhagaze bute? Ese abo mwohererejwe bose niko baje? Murakoze. Ngira ngo abanyeshuri twohererejwe, ahubwo twebwe banatuhaye benshi baraje. Rero abenshi baraje. Twari twarasabye mu wa mbere segonderi twagombaga kwakira abana 200. Ubu rero tumaze kugera hafi abana 250. Dufite n'abandi turi kubona baza batugana. Ubwitabire kuri abo banyeshuri bumaze kugera nko ku kigero hafi c'110%, kuko twakiriye benshi barenze n'abo tutagombaga kwakira, abo twexpectingaga kwakira bamaze kurenga. Baraje rero nk'uko wabibonye, harimo n'abagisa mu mashuri baturutse hirya no hino mu mpande z'igihugu baza bashaka kwiga hano. Baraje. Ahandi ni mu mwaka wa 4 abanyeshuri bavuye mu wa 3 bajya mu wa 4 mu masekisiyo mashyashya baraje. Ntabwo bari baza bose, bo hari abandi batari baza ariko ni bakeya. Abamaze kuhagera rero batangiye amasomo yabo. Mu by'ukuri urebye mu wa mbere segonderi ubwitabire bwo bwamaze kurenga 100%, kuko bose bamaze kutugeraho. Mu wa 4 bugeze nko kuri 80%. Muramaraziye impungenge ababyeyi bumva ko iyo umwana atsinze atagakwiye kujyana mu bigo bitari boarding school? Ibi byo bakwiye no kubimenya. Ntabwo bakwiye kugira impungenge, kuko numva n'abayobozi bacu mu nzego zitandukanye z'uburezi babihaye umurongo. Babonye ko ndetse n'ibi bigo byacu bya day school aho abana biga bataha bisigaye binatsinda kurusha n'ibi boarding naho abana bagenda bakabayo. Icyo tubwira ababyeyi ni bahaguruke bafatanye n'amashuri. Ibindi byose biri mu biganza by'ababyeyi n'abarezi ku bigo by'amashuri. Nibaze dufatanye. Abana dufite ni abahanga, barashoboye, barashobotse, ndetse bazajya babibonera mu musaruro. Barabibonye mu myaka yatambutse, barabibona n'ubu ngubu. Ibi bigo byacu aho abana biga bataha bisigaye binatsinda kurusha n'iby'abana biga baba mu bigo, ndetse nanabashishikariza ko ari naho bazana n'abana bakanabasha no kubakurikirana umunsi ku munsi. Byabafasha cyane. Numva impungenge bagira bavuga ngo aya mashuri bahumure, abarimu bigisha muri aya mashuri bize bimwe n'ibyo bigisha mu mashuri abodinga. Karikiramu, integanyanyigisho bigisha ni imwe, amasaha yigwa namwe, ahubwo abiga muri aya mashuri bo bagira n'akarusho kuko bariga bagataha bakajya no mu rugo bakabona n'iyo keya, bakitabwaho n'ababyeyi kurushaho. Numva rero ababyeyi twamara impungenge, ahubwo bakagana amashuri kandi bakanayegera bagafatanya kurera, bakita ku burere bw'abana nk'uko babivuga ko uburere buruta ubuvuke. Turabashimiye cyane. Murakoze namwe.